muhaye kaze nanone kuri Bansed Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tubagezaho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dorothe Uwimpuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda uruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kutwandikira abatubaza ibibazo, abantu mukora subscribe, abakora share, abakora ikintu icyo ari cyo cyose gituma icano yacu ikomeza gutera imbere. Inkunga yose mutuwa rwose turanyuzwe ku bwanyu. Kandi aho muhereye hose mu bice byose by'isi, mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, Imana ikomeze kuhabahera umugisha kandi mukomeze muhahe muronke. Kandi nkomeje no kubasaba kugira ngo mukomeze mudushyigikire rwose, musangize ibi byigisho abo mubona byafasha. Mukore like, nta kintu byabatwara. Muduhe comments, muduhe ibitekerezo rwose kugira ngo turushe gufatanya ibi byiza. Reka twirebere noneho ibi bintu bigera kuri bitandatu. Byiteho buri munsi bizajya bigusubizamo imbaraga mu buzima. Nubwo waba waguye ute, wanyuze mu bihe bigoye gute, nubikora bino bintu izaguha imbaraga. Ikintu cya mbere, menya ko ushobora gukurikira inzozi zawe ukagera ku byo ushaka byose. Wifitemo imbaraga, uri umutsinzi. Ibintu byose wifuza kugeraho, ahantu hose wifuza kujya, ubasha kuhagera muri inosi. Ariko umenye neza yuko utazigera ugera ku ntsinzi, utazagera ku byo ushaka ukoresheje inzira abandi bantu banyuzemo. Hari abantu bagera ku byo bagezeho bitewe n'uko bakoze uburiganya. Iby'abantu se ntabwo ari byukwiriye, wowe ubasha kubikora neza kandi ukabigeraho. Rero iga gutsinda, iga kunesha ukoresheje ibikorwa. Ntuzigere uneshesha amagambo, guterana n'abantu amagambo ku bintu runaka. Ibintu byose ushaka kugeraho uzabigeraho. Ntihazagira uzaguca intege, ntihazagira uzagusuzugura. Kuba umuntu ari hariya hejuru, iby'isi ni gatebe gatoki. Uyu munsi aho uri kumva utayishimiye, ejo wazamuka abo baguseka bakunyega nabo bakamanuka. Rero menya ngo ahantu hose wahagera, ariko uzirikane ko ntabwo uzahagera ukoresheje inzira abandi banyuramo bahagera. Uzirikane muri inosi, abantu benshi bakora ibintu bibi kugira ngo bagere ku ntsinzi, ariko wowe ntabwo ari ngombwa ko ukora ibibi kugira ngo ugere ku ntsinzi. Neshesha ibikorwa, ureke kuneshesha umunwa n'amagambo n'induru n'amahane. Ikintu cya kabiri, ubyo uzirikana ko mu buzima ikibazo gishobora kuba ari wowe. Niyo mpamvu rero ugomba gufata inshingano, ariko wirengere n'ingaruka. Aha nabaha igitekerezo mu kinyejana cya 18 mu Burayi habayeho indwara ikomeye cyane ikagihitana ababyeyi n'abana bavutse. Umubyeyi yamara kubyara mu masaha 48 akaba arapfuye, abantu bakibaza ibyabaye bikabayobera, abana nabo bakamererwa nabi nabo bagapfa bakivuka, kandi bakorewe ibintu byose byiza bishoboka. Umuganga umwe noneho aza gukora ubushakashatsi, abona neza yuko ikibazo kitari abana, kitari n'ababyeyi, nta n'indwara baba bafite, ahubwo abaganga ubwabo nibo baba bafite ikibazo kubera isuku nkeya. Abantu bajya kubyaza noneho ntibihute ngo bakarabe, bagahita bafata ibikoresho bagahita bajya kubyaza abandi. Nuko kuntu byaje mu gihe runaka, hashize igihe runaka rwose ababyeyi benshi barapfuye, undi muntu arongera araza arabivuga ati hakenewe gusubiramo isuku. Bazana ibintu byo gukaraba, bakajya bakaraba uko babyaje umubyeyi, bagakaraba amasanitayizazi bakayakaraba, amasabune baragura meza yicama mikrobe n'iki byose. Kuva icyo gihe ababyeyi ntibongeye gupfa n'abana ntibongeye gupfa. Rero umuganga niwe yaje abwira abaganga bagenzi be ati ikibazo ntabwo ari ababyeyi n'abana, ikibazo ni mwebwe. Babiciye amazi, ariko igihe gikwiriye kigeze haboneka undi muntu ubibumvisha. Rero menya ko mu buzima yiga ko ibintu byose birashoboka, ariko hari n'igihe ibintu byanga bitewe nawe. Hari igihe wiyicarira n'ugiye ikintu ushaka gukora ngo nibura ugire ibyiringiro yuko icyo kintu cyawe kizakura kikakura kigakura, ukiyicarira gusa. Akimuhana kaza imvura ihise. Nagira ngo mbwire abantu benshi mujya mutega amakiro ku bandi, abantu barahinduka.
hari igihe umuntu yaguhinduka baramutezaho amakiriro ugasanga aragukerereje. Reba ibintu washatse gukora ukaba umaze imyaka 5, 6, 7 utarabikoze kubera ko abantu bakubeshye bakwijeje ibitangaza ngo bazagukorera ibintu ntibabikore. Uyu muntu urimo urastruggling mu buzima kubera ko wagize ubujiji ubwenge bukeya. Nagira nkubwire neza ngo uyu munsi kuba utagera kure menya ngo ni wowe. Uyu munsi kuba urugo rwawe rumeze nabi reba uruhare ubifitemo. Iga gufata inshingano ariko viga no gufata iki wige no kwirengera ingaruka. Ikintu cya gatatu, igira kugufasha abandi. Shuti mukundwa wo nkurikiye uzabirebe iyupfumbuye ipfumbatuye ikiganza ugafasha umuntu uburyo cyamwenyuramo n'uburyo ki yishima ukabona umuntu yateye imbere kubera ibihumbi bitanu wamuhaye kubera igihumbi wamuhaye akakibyaza umusaruro. Ntuzagire ngo gufasha abantu n'uguhamba imbwa. Buriya umuntu nawe iyo wamufashije gusabira umugisha nawe ejo ukabona abandi bakagufasha ibyo ngibyo mu bihe agaciro. Iga gufasha abantu kandi wigire mu gusaba inkunga abantu. Hari igihe abantu bifuza kugufasha ariko bakaba batazi niba wakenera n'iyo nkunga yabo. Rero abantu benshi bakunda ngo bafashe abantu kuko babibabwiye. Wowe niwe ufite umutima mwiza wo gufasha ukabona umuntu rwose uramwishimira munezerewe ubasha kumufasha atanabikubwiye. Buriya nta muntu wanga umuntu umugirira impuhwe cyangwa se umwereka urukundo. Buriya gutanga ni ikimenyetso cy'urukundo. Rero nibizaguca intege ngo wumve ngo urashaka gufasha umuntu none n'umufashe ngo kuko atagusabye ubufasha. Oya, hari abantu batafite impano yo gusaba ubufasha ariko ni byiza ko twiga gusaba ubufasha kuko hari igihe umuntu azanezezwa no kugufasha uko wamusabye ubufasha. Ariko ikibazo abantu benshi hari igihe umuntu musaba umufasha umuntu bigahita biba inkuru ishyushye akirwa gukwiza hirya no hino ngo wamusabye ngo wamusabye ugasanga amamesaje aracicikana hirya no hino yuko wasabye ubufasha. Mwitonde, ari abantu musaba ubufasha bakirwa babibwira abantu ngo mwabasabye ubufasha. Niyo mpamvu nujya gusaba ubufasha banza urebe umuntu ugiye gusaba ubufasha utareba ko atari umuntu uje mu buzima bwawe kugira ngo akugushe hasi. Uko igihe cyose umuntu musabye ubufasha ukumva aranabukwimye yamara no kubikwima akabivuga birakubabaza. Rero nshuti mukundwa, iga gufasha kandi wigire mu guhabwa ubufasha n'abandi kandi ubwemere unabushime ubabwire ati murakoze kubera ko no kudashima no kubwabyo n'uburwayi. Kandi burya utanga guhesha umugisha kurusha guhabwa na Bibiliya niko ibivuga. Ikintu cya kane, iga gutega amatwi. Abantu benshi gutega amatwi bijya byanga. Umuntu agashaka kuba ari wuvuga ibintu byose akavuga natekereza ko nuwo bari kumwe ashaka no kuba nawe yavuga. Iga gutega amatwi none uvuge nyuma nibi naba ngombwa ntuvuge. Ibi bintu bizagufasha. Iyo umuntu yavuze umenye icyo uramusubiza ariko iyo utateze amatwi ntabwo umenye icyo umusubiza. Ushobora no kumubwira ikintu nawe ubwawe ukinyuramo akakubona mu bwonko. Ikintu cya gatanu, uramenye ntugakunde gushima ibyo uhabwa. Hari abantu bagira impano zo guhabwa rwose uzabicunge ufite arahabwa. Abantu bafite igikundiro, abantu b'abastari, abantu bafite akazi runaka, imyanya y'ubuyobozi runaka, uzasanga basurwa bariturwa bakajya kubashyira ibintu. Kandi akenshi n'ababibashyira hari n'igihe bavuga ati uyu muntu reka mushyire ibi nanjye wenda ntawamenya azankorera ibi n'ibi yakubaze yagutagetinzemo ibintu byinshi runaka. Menya neza rero yuko nujya gushima ibintu barimo kuguha ubanze urebe yuko batarimo kubiha umwanya urimo. Urebe neza ko bataguhera yuko uri umutunzi n'ubundi ufite byinshi. Uko uyu munsi nubireba neza nugwa hasi gatoya ba bantu bagufashaga ba bantu bagusuraga bakaguha ibintu byinshi ntabwo bazongera kubiguha. Aho rero nubwo uzasobanukirwa neza yuko ntabwo abantu bakunda wowe bakunda ibyo ufite bakunda ititre ufite umwanya w'icyubahiro ufite ubwamamare ufite nibyo abantu bakunda ni nabyo bafasha. Uko uzabicunga abantu benshi ntabwo bafasha umuntu ukwiriye gufashwa bafasha abantu n'ubundi bamaze kugera iyo bagera. Niyo mpamvu rero mu buzima uzashima umuntu ari wese ugufasha ariko muri byose uzajya utekereza ese ninge bafashije cyangwa bafashije uyu mwanya ndimo ese mbashije kuba mvuye muri uyu mwanya aba bantu bakomeza bakamfasha.
icyo kintu cyukizirikana ikintu cyanyuma yiga ko insinzi ifata igihe nushaka kugera kure ashoboka bizagufata igihe hari abagezeyo bamaze imyaka 15 hari abagezeyo bimaze 20 hari abagezeyo bamaze imyaka 10 hari nabagezeyo bamaze 5 hari nabagezeyo bagira bamaze umwaka umwe uramenye ntuzigane abantu ubona abantu bageze ahantu ngo nawe ushaka kuhagira oya ni ruto ni ruto insinzi yari yose ifata igihe tutiyange rero kwinda biruta kwivuza uramenye ntuzahubuke ntuzirukanke ahubwo genda gahoro noneho ugere ku nsinzi yawe nongeye ngusubiriremo ntuzigere utsindisha amagambo namahane ahubwo ugutsindisha ibikorwa byawe abari byo bivuga ese hari ikindi kintu ushaka kwambira mu byo ntavuze yakiye muri comments Yumu cha kuicha no kula like, kula subscribe cyangwa sabone, kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe. Ibyiciro kubana namwe, kuko nayo duhotewe imuwe, naho ubutaha muri video ikurikira. Bye bye.